Ngiye kubaha ikaze bakunzi bacu ku Buzima TV nk'ibisanzwe aho muherereye hose aho muri Afurika muri Amerika ndetse n'ahandi izindi nce zitandukanye. Welcome back. Twagarutse rwose tubafitiye amakuru mashasha ikirenzeho noneho hari isoko ryabonetse yitwa A&R Express. Ya ni soko ryacu riraho hasi nugenda kureba ikiganiro cyacu uraribona aho hasi ujya guterera comment urakurikinga aho ngaho harimo ugende kuri iyo website yacu utoranyemo ikintu ushaka harimo imyenda y'abagabo y'abakobwa y'abasore y'abamama n'inkweto buri kimwe cyose ushaka kandi kiri ku biciro bikeya cyane. So rero twongeye kuza mwese tubahaye ikaze ku Buzima TV dufite ikiganiro hano imbere yacu hariho umumama mushasha ni ishusho nshasha ku Buzima TV. Najyaga mbazanira abakobwa nkabazanira abasore ariko uyu munsi naje nani mwiza nk'ibisanzwe mwiza mu mahoro ariko mbahaye ikaze mwese kugira ngo twumve ibyo uyu mumama wacu adufitiye. Tugwaye ikaze ku Buzima TV. Murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Amen. Ya nose uri umumama cyangwa uracyari umukobwa? Ndi umumama ndubatse mfite umugabo umwe n'abana batatu. Ya murukumva ngo ni umumama ariko njyewe nk'ibisanzwe murabizi ko nababwiye ko nzajya mbazanira amakuru uretse ko simbizi nimba ari umushyitsi hano nimba asanzwe ahatuye ntago tubizi gusa araza kutwibwira birambuye kugira ngo tuze kuganira nawe tuziranye. Araza kutubwira amazina ye atubwire siri atuyemo nimba ari umushyitsi hano nimba asanzwe kugira ngo tuze kumubaza ibibazo nyine dukurikije n'ukuntu ahatuye. Watubwira amazina yawe ukatubwira nimba usanzwe utuye hano ntago tubizi. Ku mazina nitwa Mama Rose. Nkaba ntuye hano muri Kansas mpamaze igihe kirekire mpamaze imyaka irindwi. Murakoze. Ya murumva ngo ku mazina yitwa Mama Rusa ariko urumva inzi nkuko bavuga ngo ni mama mwiza ariko ntago iryo ari ryo zina ryawe. Witwa Mama Rusi ni ryo zina ryawe cyangwa n'umwana wawe witwa Rusi? Ni umwana wanjye. Ya dukeneye kumenya nyine amazina yawe kugira ngo tuganire nawe tuziranye nabyo byaba byiza. Nanjye nitwa Dusabe Dorcas Imana ibahe umugisha. Amen, amen. Ntabwo nashibaguza ngo nkuhamagare mu izina kubera ko nyine urakuze uri mukuru kuri njyewe ariko mfite amagambo menshi uyu munsi sinzi impamvu wabona nari agasabune. Ndakubaza ibibazo bitari byinshi ariko nanone ni ibibazo by'ingenzi ku Buzima TV bamaze igihe bambwira barambwiye ngo narabuze ariko ndababwira ngo hari amakuru menshi meza kandi ndi kubashakira kugira ngo azagire icyo adufasha afashe n'abana bacu. Tugiye kwinjira mu ntangiriro y'ikiganiro cyacu. Mbese hari abasore benshi abakobwa benshi ariko iyo bavuye muri Afurika ari bazima bagera hano muri Amerika bakagira imico mibi. Iki kibazo nagerageje kukiganiriza urubyiruko abakobwa bagenzi banjye cyangwa se abasore ariko bagenda bambwira ibintu bitandukanye. Wehe uri umubyeyi uranduta kandi uruta nabo ngabo naganije ese niye mpamvu nkawe w'umumama ubibona gute niki kibitera kuba nk'umwana w'umusore cyangwa w'umukobwa agera muri Amerika ugasanga ari kwijyana mu ngeso mbi waza kudusobanurira impamvu yabyo? Ndabasobanurira bike mu byonzi. Icya mbere ni uko muri Afurika ubushobozi bari bukeya naho hano muri Amerika ubushobozi buraboneka ku bwinshi buri muntu wese akagira amafaranga yigengaho akaba ariyo mpamvu ituma abana benshi bananirana n'abasore benshi bakajya mu bintu byinshi by'ubushuke. Ya nose ndikumva icyo kibazo gitandukanye n'icyo mugenzi wanjye yambwiye. Mugenzi wanjye yarambwiye ngo impamvu agira hano muri Amerika ngo nyine ngo ugasanga nimba yari nko kujya mu ishuri ntarigemo nimba yari ku mbese nyine nimba yari nko kugira ikintu kizima reka mvuge wenda ajya nko muri kampani gukorera amafaranga nayafate ngo ayakore nyine amugirire akamaro. We yarambwiye ati ngiye rwose nari nifitiye umushuti wanjye nyine
utanywa inzoga unafite mushito wanjye unywa inzoga biba ngombwa ko twibanira muri aparte imwe niyo mpamvu nanjye nazinyweye ese ngo ubona ko si hari uho wenda nk'ababye nk'abana baba bafite ababyeyi ariko abo bana nyine ugasanga bari kujya muri ibyo biba byabwenge nyine bari kujya mu businzi I don't know why but uratubwiye ngo wenda ari nk'ubushobozi bwinshi baba bagize bubatera nyine kujya muri ibyo ese mu bushobozi bwinshi bw'ubukire nk'umuntu abagize nk'ayo mahirwe bitwemerera kuba twagenda kunywa ibyo biyo bya bwenge cyangwa se watu mbese watugira nk'ihe nama kuri ibyo ngibyo ngewe nama nabagira nuko bamenya kuzigama bakamenya kwicunga ko ubonye amafaranga kayakinamo nubuzima burangirika ya none se nicyo kibazo na rinkubajije ndakubwira mbese ayo mafaranga atwemerera kugenda muri byo byo byabwenge cyangwa ayo mafaranga twakagombye kuyakoresha ibintu by'umumaro ayo mafaranga ntaga bemerera kujya mu byo byabwenge ahubwo kuko mufite ubushobozi bwinshi kandi muboneyeho ubushobozi byihuse niyo mpamvu muhita mujya mu bishuko bya hano hanze ko hano Amerika hari ibishuko byinshi amafaranga ni menshi urajya mu kazi ukayabona ariko Afrika warahingaga ntubona amafaranga ahagije ku buryo urabona yo guhaha gusa wagira n'amahirwe ukabona yo kuba wajyana umwana ku ishuri ariko hano muri Amerika urumva ko ubushobozi burahari umuntu akora umunsi umwe akabona amadolari hafi nk'ijana rero urumva udafite management mu mutwe ntago byakunda urayasesagura ukayakinamo ukayajyana mu ndaya ukayajyana mu buyobyabwenge nibyo nyine ni byinshi nawe urabyumva ya nibyo ariko se nanone ndongera nkubaze reka ntari najya ku kibazo cya kabiri ese kuba umva yuko nka tubona urubyiruko tubona amafaranga tukayajyana mu buraya cyangwa se tukabona amafaranga tukayajyana muri ibyo biba byabwenge ubona yuko biba ari kutwubakira ejo hazaza cyangwa biri kwicejo hacu hazaza biri kwicejo hazaza kuko nimba ukeneye umuryango muzima bisaba ngo utangire aka kanya ukorera kugira ngo ejo uzabone ejo heza yego urakoze cyane rwose urumva inama mu byawacu atugiriye aravuze ngo kuba tunywa ibyo biba byabwenge bituma nyine twica ejo hacu hazagira ute hazaza tugomba kubireka noneho ndinjira mu kindi kibazo cya kabiri kuko nakubwiye ko uyu munsi turakoresha iminota mike ntabwo ari nk'ibisanzwe turabizi ko umugore n'umugabo bava muri Afrika babanye neza ariko bagera inaha muri Amerika bagatandukana ese ni iki gitera kuba umugore n'umugabo batandukana nka w'umubyeyi ushobora kuba ubizi niyo mpamvu nyine nkubajije iki kibazo subiramo ikibazo ndavuze ngo mbese ni iki gituma umugore n'umugabo bagera muri Amerika bagatandukana kandi muri Afrika bari babanye neza twumvishije igituma abana urubyiruko rujya mu biyo byabwenge ko ari ukubona amafaranga bakayafata nabi bakayapfusha ubusa bigatuma bayajana mu ndaya ese nk'umugore n'umugabo bava muri Afrika bari bakundanye ariko bagera muri Amerika bagatandukana ni iyihe mpamvu mbese niki kibitera na ni cya kibazo cy'ubushobozi amafaranga niyo ategeka isi yose mbese muri rusange amafaranga iyo ufite amafaranga ukora ibyo ushaka ukarya uko ushaka ukambara uko ushaka mbese iyo ufite amafaranga ubona yuko ariwe ugezweho muri ako kanya niyo mpamvu ubona abagore benshi batandukana n'abagabo babo kuko baba badakeneye ngo ya mafaranga bayajere hamwe ya urakoze cyane tugiye nko kugera mu gihe cy'amataxi amataxi yaje ariko numva abantu benshi bavuga ngo umugore n'umugabo iyo babanye ngo nk'amataxi akaza ngo usanga nk'umuryango uri gusenyuka sinzi impamvu nyine biba gutyo ese wadusobanurira impamvu amataxi aza ugasanga umugore n'umugabo nibwo batangiye gushwanagurika mu nzu na ni bwa bushobozi nakubwiye ya mafaranga nyine iyo umaze kubona amafaranga menshi wumva wayarya wenyine nta wundi muri kuyasangira ubwo rero bigatuma abagore benshi bananira abagabo babo n'abagabo benshi bakananira abagore babo ariho usanga kenshi na kenshi uzasanga umugabo afite umugore ku ruhande n'umugore afite umugabo ku ruhande
Ibyo rero ntago byatuma umuryango utera imbere. Ya tuzi ko yano mataxi agiye kuza ariko akaba ari amafaranga yo gufasha umuryango sibyo? Naga ari amafaranga yo kuvuga ngo nayo umugore ku ruhande nayo umugabo ku ruhande oya. Ahubwo nzi ko yano mafaranga arayo gufasha umuryango mbese nkawe nk'umubyeyi wacu niye nama mbese wagira nk'umuryango nk'ubu ngubu iki kiganiro nshobora kugisohora nijoro ariko amataxi nago twe twagira igihe cyo kuyafata iki kiganiro kirarebwa n'abantu benshi kirarebwa n'ababyeyi kirebwe n'abagabo nko muri aya masaha niye nama bagire kugira ngo ya mafaranga aze kudufasha mbese mu buzima bwacu waza kubagira kutugira iyihe nama kugira ngo yari amataxi tuze kuyakoresha bidatuma ingo zisenyuka Icya mbere hakenewe ubwumvikane muri mwebwe babiri. Mwumvikane ni mumara kumvikana mushire hamwe mutahirize ku mugozi umwe ntibibako kanya kuko amafaranga yabonetse ahubwo bikomezemo. Ntimuzarekera aho ngaho kumvikana ngo nuko amafaranga agiye kuza ngo none ngo reka mfate umugabo wanjye neza ngo kuko amafaranga agiye kuza reka mfate umugore wanjye neza oya bitangira ko kanya unakomezemo. Mukomeze mukundane mushakishirize hamwe mutahirize ku mugozi umwe nimugwiza mugire proje runaka mugeraho kubundi iyo umugore n'umugabo bashakanye baba bakeneye gutezanya imbere ntago washaka umugabo uzi yuko ejo muzakora amacakubiri amacakubiri arasenya ntabwo yubaka icyo nagiraho inama abo bantu bameze gutyo umugore n'umugabo bagomba kugira ute bagomba kumvikana yego kuko urarebona nk'ano muri Amerika hari ibintu byateye ntago hano muri Amerika watandukana n'umugabo wawe ngo birangirire aho ngaho nko ku bantu bafite abana ntago birangira ahubwo birakomeza bigakurura we bikagera no muri church support ubwo rero iyo bigeze muri church support niho bya bibazo bikomeye biza ugasanga inzangano ziraje amacakubiri hariho n'ababa bakwicana ariko rero iyo mwashize hamwe mukumvikana mugasangira utwo duke mufite n'ukuri amahoro mu rugo araboneka ya no kuvuga ngo mbese inama tugire niyo kugira ngo uyu mugore n'umugabo bihuze hamwe nibarangiza bafata ya mataxi barebe icyo bayaguramo nimba ari nk'udukweto nimba ari intebe nimba ari imodoka cyangwa nibitanda ndabiza hano muri Amerika ubuzima bugenda buhindagurika hari nk'ukuntu nyine bafata bya twadufaranga duke babonye bakatubyazamo umusaruro siko bimeze yego birashoboka cyane kaba wakora nk'agantu runaka siba nizo nkweto kuko izo nkweto wanakoze n'umubyizi umwe wagurira abana ariko ayo mafaranga baziye hamwe abumbiye hamwe burya urakoreshejemo ikintu kigaragara gifatika ejo nange ejo bundi kuko twese hano mu isi turi abagenzi turi kubyara none nimba turi kubyara abana bacu turi kubaremera ejo hazaza hameze hate ugomba gutegura ejo hazaza habana ntabwo ugomba kumarira amafaranga mu nkweto n'imyenda oya ugomba guteganya n'ejo hazaza kuko hari igihe kano kanyakazi kabaga hari ejo kakaba kadahari uburwayi nabwo buraza medicate nazo ziracika ibintu nk'ibyo ubwo rero ugomba guteganya ibintu byinshi mu buzima muri ya mafaranga ya ibyo niko kuri birumvikana rwose pe kuko ndi kumva ngo hari umugabo ngo nimba ngo yishe umugore we ngo bapfuye ngo amataxi urumva nyine mbese niko kugira simbizi nimba ari ubusambo nimba ari biki yana amafaranga cyangwa bamwe abasazi simbizi nimba bamwe abasazi nyine batuma ingo zisenyuka simbizi ya gusa ntibanze mu bibazo mbese ni nko kubera iki kuko hano muri Amerika inzi ko umuryango ba wibumbiye hamwe ugasanga baraje polisi iraje itwaye abana bibaye bitarono but niye mpamvu polisi ziza gutwara abana kandi abo bana bafite isena nyina watubwira muri make yuko byumva igituma aba bana polisi ziza kubajyana weho umugore n'umugabo ntaguma muri kubyumva kimwe ko muri kubyumva kimwe mwafatanya aba bana mukabarera ariko mu gihe mutari kubarera hamwe umwe akaba ari kwigendera mu nzira ze n'undi ze ntusanga abana polisi zigize ute zikabajyana
urugero nkubu ngubu nagiye mu kazi ngeze mu kazi ndakoze nzinga umugabo arisigaranya abana mukanya nkajya kumva nkumva baravuze ngo yewe ngo urabizi ngo umwana wawe ngararwaye ngarika buze umuntu umujyana ye kwa muganga ukumva abaturanye nibo bahamagaye iki polisi ngo zise zijyane iki umwana kwa muganga kandi weho nka se w'umwana ariwe wakabaye kuba wabyitayeho urumva rero ibintu bituma abana babajyana ni ukudashyira hamwe ku miryango umugore n'umugabo ahanini nese birashoboka ko umuturanyi yaza guhamagara polisi ngo abana barwaye kandi nzi ko abana wari wabasi umuntu yari yabasigiye umugabo ibyo byashoboka cyane kuko urabona umuntu ni mugari umuntu ni mugari ushobora kumusigira abana wamusigira abana aho kugira ngo barere babana akabasiga nko kumuturanye nanga akabasiga mu nzu bonyine ibyo birashoboka umugabo musigiye abana ngiye mu kazi sibyo umwana ararwaye umuturanye ni uhamagaye polisi nese umuturanye abwiwe niki ko umwana yarwaye aba yarabigenzuye igihe kirekire nese ubwo nka wa mugabo aba yagiye he kandi azi uko bamusigiye abana se abagiye ku soko se wenda nta bijya birimo simbizi gusa birashoboka nyine tu mbese ni nk'iye mpamvu umugabo aba yasize abana kandi baba musigiye akagenda kandi uzi ko umugore we yagiye mu kazi impamvu ni nyinshi rero ntabwo nashobora kugusubiza aho ngaho nkubonera igisubizo keretse mwene umuvandimwe wacu yadufasha akadusubiza nawe uko abyumva birashoboka ko wenda nawe bamusigira abana urumva nyine akabata mu nzu akagenda urumva nimba abuze igisubizo ya gusa turi kwibanda mu magambo kubera kino ni ikibazo gusa ndaza kureba ko ndi bubone igisubizo ko ndabona umuntu uri buduhe igisubizo cyabyo nawe tubikorera igisubizo ubwo araza azatubwira aho impamvu abo bana basigara mu nzu mbese uwo mugabo yagiye hehe nge ndibaza wenda bayagiye nko gushaka abandi bagore ntago ntinya kubivuga da birashoboka ko mba nase uri kwikora mu mifuka ya nibyo niyo bantera amabuye kuko nibyo nimba urumva nimba ubugiye umugore agusigaye abana agiye mu kazi abantu basize mu nzu umwana ararwaye polisi barahamagayije kujyana abana ugasanga umugabo ahagaze hanze yikoreye amaboko ngo abana barabajyanye urumva ko aba yagiye mu ndaya tu nibyo twavuze ntago byashoboka nonese ibiryo biri mu nzu sibyo ibintu byose everything is good umudamu arakubwiye ati rero mudutware ngenda agenda mu kazi nimugoroba wowe urajya mu kazi nimugoroba usigarana abana sibyo abana ukabasiga mu nzu ukiruka ugasanga umwana wenda yakije nka gaze sibyo ni Imana igiturerera ugasanga umwana yakije gaze umuriro ukaka inzigasha umugabo akazi ugasanga ngakana kahiriye mu nzu kapfuye ngo ariko se ni muzima wibaza ni gute umwana yahiye se akaba muzima urukumva arata umugabo yagiye aba yagiye mu bimubabaje nge nabivuze aba yagiye mu ndaya kuko ya ni gutyo tu yangiye ku kibazo cya nyuma kugira ngo ngane ku musozo w'ikibazo w'ikiganiro cyacu ariko gusa ntago ndaba ndangije ngiye kugera ku kibazo kivuga gutya ariko cyo kirakomeye sinzi kuri bugisubize ya reka nizere kuri bukinsubize ariko ni ikibazo maze igihe nigaho ese ni iyihe mpamvu igitera ko umugabo yashaka undi mugore wa kabiri igituma umugabo ashaka umugore wa kabiri impamvu ya mbere nuko umugore aba atamwubaha icya kabiri nuko umugabo aba abona uwo mugore atamukwiriye icya gatatu kuko nta mugabo ujya gushaka umugore amuvuga neza
Yego umugabo ajya gushaka umugore wa kabiri ari kunenga wa wundi wa mbere ari kumunenga wenda urugero ntabwo agira isuku mu nzu urugero ntabwo azi kwambara urugero ni ibintu byinshi mbese nawe ntabazi guteka urukumva rero baguhaye ibyo ntabwo umugabo yajya kuguharika hatari impamvu runaka ifatika hano hari umuntu wishimye simbizi gusa ndiko kuri kwishima cyane rahira ko utazashaka umugore wa kabiri data reka tugende mu bibazo byacu urambwiye ngo impamvu umugabo ashaka umugore wa kabiri n'ibyo bibazo byose ese none ko hariho n'abagabo baba bafite ingeso atari ugushaka umugore wa kabiri ngo nuko ngumugu wa mbere yamunaniye ngo nibiki kuko ntago wambwira ngo umugore n'umugabo barabana baba n'imyaka icumi baba n'imyaka ingahe batari bamenyana ingeso zabo kwa bataramushatse kera ugasanga wenda nko mu mbyaro zingahe nibwo nk'umugabo agiye gushaka umugore wa kabiri ese za ngeso ntago yarazimubanyeho na kera subiramo ikibazo k'umwana ari kugira ya ndavuze ngo hari igihe umugore n'umugabo babana sibyo ariko ugasanga babyaranye nk'abana bangahe ugasanga mbese bagiye gutandukana bamaranye nk'imyaka icumi imyaka ingahe kuko batatandukanye mu bana babyaranye abana babiri ugasanga batandukanye bagejeje nko mu bana batanu batandatu barindwi umunani ugasanga nibwo bari gutana ese abari ingeso y'umugore abari ingeso y'umugabo biba bimeze bite ba bantu igituma batandukana kwari babiri basazanye kandi bamaranye igihe kirekire ikibitera cya mbere umwe muri bo ashobora kuba yaravuze ngo reka nihangane wenda azahinduka umugore wenda urugero tuvuge wenda umugore akavuga njyewe reka nihangane wenda umugabo wanjye nimara kumubyarira azahinduka wamara kumubyarira umwana wa mbere ukabona ntahindutse wamubyarira wa kabiri ukabona ntahindutse wa gatatu gutyo gutyo kugeza igihe bigera nyuma bikananirana iyo binaniranye rero muhitamo gutandukana naho ngaho gutandukana bituruka kuko umwe muri bo aba yarihanganiye undi azi ngo azahinduka hahinduka agategereza impinduka ntayibone hari abagore benshi bari kunanira abagabo babo bageze muri Amerika bamwe ndabazi iya oya abagore bari kunanira abagabo babo sibyo ese ni nk'iyo mpamvu umugore ari kunanira umugabo iyi mpamvu ya mbere impamvu ya mbere ni uko muri Afurika abagore baratotezwaga noneho bageze no muri Amerika kuko hajeho ubwigenge bw'abagore abagore bagezera hano muri Amerika bagakubitira abagabo mu budufuka akaba ariho ubona umugabo ari kugenda atandukana n'umugore we kandi muri Afurika barasangiraga kabisa n'agahiye ariko hano bikaba biri kunanirana kuko hari muri Afurika umugore yajyaga mu murima agahinga akagenda yava mu murima akaza yikoreye ibishyimbo udukwi n'umwana ku mugongo ariko hano muri Amerika iyo ugeze hano muri Amerika kuko nyine hano muri Amerika ni ukugabana imirimo ugaheka umwana uri umugabo n'umugore nawe agaheka umwana ugafatanya mu rugendo ariko iyo bidashobotse gutyo umugabo agakomeza agagendera muri za ngeso zo muri Afurika niwe usanga umugore n'umugabo bari kunaniranwa kubera iki hano muri Amerika nta bukoroni buhari nk'ubwo muri Afurika ese impamvu umugore umugore ari kunanira umugabo nuko muri Amerika hari ubwigenge ku bagore cyangwa uzi ikintu kiri gutuma sibananirana nuko utanyumvise neza navuze ngo Afurika umugore yajyaga mu murima
akagenda yataha umugongo ku mwana ku mugongo inkwe ku mutwe nisuka umugabo agashorera umugore naho hano muri America umugabo araheka umwana n'umugore agaheka umwana ukumvikana rero iyo mutumvikanye muri bo ababiri ni nkusanga umugore n'umugabo batandukanye kubera iki ntabwo umvikane bwabayemo hagati ya ibyo birumvikana ntago nakubaza impamvu abagabo bari kunanira abagore kuko ntago uri umugabo cyakoze n'inkora n'ikiganiro n'umugabo nzamubaza impamvu abagabo bari kunanira abagore birahari rwose pe umugabo ari kunanira umugore we ugasanga umugabo ari kujya mu burayi ariko nanone mbese reka nze nkusabe inama wagira abagenzi bacu bababyeyi ugasanga nk'umugore yavuye muri Afrika atanywa inzoga yavuye muri Afrika ataritukuje nani herenazi sibyo kandi ageze mu byaro nyinshi ariko ugasanga ageze hano America ibyo byose arabikoze yego reka tubivuge ko wenda ari amafaranga ese ni nkiye namu bagire turi no kugana ku musozo kuko turagira ngo tuzagaruke hano tukubaze hari n'ibindi bibazo nshaka kuzakubaza ariko wagira inama nk'ababyeyi bagenzi wawe bari kwikora nk'ibyo ngibyo ni nkiye namu wabagira ibyo ngibyo byo gutukuza umubiri no gupfumura amatwi n'ubwigenge icyambere Afrika twari ducakaye wajyaga gushakisha amafaranga ukabona yo guhahira abana gusa ariko hano muri Amerika yego ubuzima ibintu ni byinshi byo gukora amadepense ni menshi ariko uragira n'amadolari icumi usagura ugenda ugura iyo karolite witukuze ugenda ugura ayo maherena upfumura amatwi ariko ibyo ntago ari byiza pe ku mugore ufite umugabo kandi umugabo yagukunze ururukara ufite n'abuzukuru yagukunze udapfumuye ayo matwi ariko ugeze mu rugo kubera iki amafaranga arabonetse nk'aho akayazigamye ngesho asagira icyo abagezaho ukayashyira muri karolite mu matwi kongeraho amatwi kandi ntabwo ari byiza ari na bibiliya ntibikunda yego ya nyine urumva mbese ni nk'iye namubagiriye nk'umugore nk'umubyeyi afite umwuzukuru afite umukobwa ibyo wenda yakagombye kuyarera nk'umwana we w'umukobwa akabikora ariko na wa mukobwa yazagera hejuru wenda afite nk'abana amaze kumenya ko cya kintu kidakwiriye akagira ute akakireka wenda wabagira nk'inama turi kugana ku kiganiro cyacu cy'umusozo kugira ngo nyine ejo cyangwa ejo bundi bazajya bagira icyo bamaze ayo mafaranga bajye bamenya ko ejo cyangwa ejo bundi ni abakecuru rega baba bakuze ayo mafaranga bakagombye kuyafashisha nk'umwuzukuru wabo so wabagira nk'inama nyine kugira ngo tugane no ku kiganiro cyacu k'umusozo ngiye cyo nagiraho inama abo bantu nuko bareba igikwiriye akaba ari cyo bakora babona ko ayo mafaranga bafite menshi hari sinzi ariko ntawanga ijana murindi iyo yarundarunze ayo mafaranga wakaguzemo karolite nidurutange nk'urugero wenda karolite ni amadolari icumi ukayabika ukagenda ukagura gikotoro ukajya wisiga kuko umugabo wayagukunze ururukara sinzi rero nureke iyo karolite ko umugabo wawe azakwanga keretse ahari umugabo wawe nimba azakwanga akaba ari we wabiguhayemo uburenganzira bikore ariko umugabo wawe nimba atarabiguhayemo uburenganzira ni ukuri ntabwo ari byiza ayo mafaranga wajya ushaka ahantu yarundarunda ejo waguramo n'akantu kazima kagufasha mu buzima nese ubundi hari ikibazo nari nzi ko dusoje ariko bizemo ikindi kibazo ese umugabo wawe yagutegeka kwitukuza cyangwa reka tureke gutegeka yaguha uburenganzira bwo kwitukuza hanyuma ukabikora kandi ugeze mu bucecuru ibyo birashoboka biterwa n'ubushobozi kuko hari umugabo ukunda umugore w'igituku akaba umugabo ukunda umugore w'igikara akaba ukunda umugore unanutse n'ubyibushye hakaba ukunda umugore mugufi nwanga umuremure biterwa n'amahitamo y'umutima w'umuntu ubwo rero muri icyo gihe birashoboka ko wenda umugabo wawe yaba akunda ko usukama menshi ni urugero nanga umugabo wawe akaba akunda ko witukuza nanga wimakiya bya bindi by'abakobwa bajya bishyiraho ku mibiri bagasiga iminwa
bagafumura amatwi ibisatsi ibindi bakagerekeranya hejuru yego birashoboka ko umugabo wawe abikunda nimba umugabo wawe abikunda is fine bikore ariko nimba umugabo watabikunda ukabona nawe nawe biri kumubangamira bireke nese nyine ikibazo ntabwo kinsubireje ndagushubije hari ikibazo navuze ngo mbese umugabo sibyo wenda nka gutyo umeze birashoboka ko papa Rusi yakubwira ngo witukuze ukabikora right now yes ukabikora yego abimbwiye kuko ari umugabo wanje eh kandi ndamukunda ndanamwubaha ubundi umugabo ni umutwe w'urugo uko byagenda uko ariko kose ego umugabo ni umutwe w'urugo na Kristo akaba umutwe w'iki witorero ubwo rero mu gihe nzaba nanze kubaha papa Greg ni ukuvuga yuko nanjye haho nzaba ndi kujya cyambere ni ukubaha umugabo wawe ukamwubahisha mu bandi ubundi maisha inaendelea icyo kibazo gikomeye kabisa ya ntago nabyemera nk'ubu ngubu nari umukobwa sibyo yego umugabo wanjye yanshatse ntajya nitukuza sibyo angesheje mu rugo ashize hitegeko ngo nigirute ngo nitukuze ibyo byashoboka yego urabikora kuko nuba oh yabase urabikora kuko umwuba n'utabikora uzaba umusuzugo ya icyo ni kibazo kandi iki kibazo nzakibaza nundi numve hari aho dukwiye kubaha abagabo bacu kuko nasomye n'ijambo ry'Imana si wo byinjemo ntago nasomye cyane ariko narumvishije ngo Yesu yaravuze ngo umwana ukunda umubyeyi we kunduta ngo ntagakwiye kuba umwigishwa wanjye mugira ukubona ko uri bukore cya kintu kandi ejo cyangwa ejo bundi kikakugira ikibazo ushobora kubireka kuko ushobora kwitukuza ugasanga wameze ibintu by'ibiheri wakoze ibiki byamavuta yakuretse kuko umugabo ni umwana wundi suzi ko ejo cyangwa ejo mudi ashobora kuguhinduka njyewe iki ni ikibazo iki kibazo ndakibika nzakibaza nundi sinibaza ko reka nkubaza ikindi kibazo umugabo wawe akubwiye ngo ureke kwambara ibitenge ujyambara udukabutura tugeze hano kandi mujyane mu isoko muri no gutembera wabikora kuko nyine ari byo bimunyuze nabikora okay nabikorera kubera ko ambwiye ngo njyewe bino ndabikeneye nabikora kuko urugero njyewe ndeba njyewe ntabwo nabohaga imeshi ariko hari igihe cyageze kuko umugabo yarabikeneye ndabikora ariko binaniye ndamubwira uragerageza byakunanira ukamubwira nge ndi kumva bino ntabishoboye akagira ute nawe ni umuntu abari kureba akakubwira bireke nangwa akomeza mugerageze uzabishobora kubera iki yabigutegetse ni umutegetsi wawe ni umutware wawe aragutwara arakugaba ibyo ashaka nibyo agukoresha ubwo rero mu gihe umusuzuguye ni ukuvuga ko na Yesu ntiwamwubaha utarigeze utarubashe umugabo wawe ntiwakubaha Imana utigeze ubonaho byashoboka se kuba wansuzugura njyewe ukubaha Imana utazi ntibishoboka cya mbere ubaha bo mu bana nibo bazagutangira ubuhamya bwiza yanjye ndumva nyine icyo kibazo kirakomeye ntago mbyemeye ndashaka kuzaza nundi nkamubaza umugabo wawe aramutse akubye reka nkubaze ikindi kibazo umugabo wawe aramutse akubwiye ngo nkwinzoga wazinywa aho ngaho kuko umugabo wanjye azi yuko ngerayo oya utazinywa simubyiye kuko n'ibindi byose ndi kubikubaza kutabikora sibyo ariko aramutse akubwiye ngo inywa inzoga wazinywa nagerageza byananira nkabireka nkamubwira wivuga ngo nagerageza warakubyiye ati rero sinshobora kubana nawe utanywa inzoga guhera uyu munsi ugomba kuzajya unywa inzoga tugasangira icyo ndi ukakirya icyo nkwe ukakinywa
Nimbari estera, nimbari nguvu kanduka ukanywa pe. Nkabibona kwa game muri mood. Wabikora every day but ukanywa na ukanywa. Nangu bwa mbere kubera kumwuba. Nkagerageza ubwa kabiri nkamubwira motware umva. Aha ngaha byana ni epe. None ko yakubwiye ko atazabana nawe utanywe inzoga. Nyine ubwa mbere na bimwemereye kwanza icya mbere namanje kumwuba urukumva ariko ntago bikura uko ndiki ndi umugore ko byagenda kose nge ndi umufasha ntago ndi umutware ha umva kabisa ndumva bitangiye kugorana gusa ntago nabyemera ibyo sinabyemera ibyo ibindi byose twakoze nibyo ariko ibi byo dusorejeho ntago mbyemeye ahubwo umva guys murebe ko muri bwandike muri comment ndashaka undi muntu muzane mubaze nimba icyo mugabo amubwiye cyari cyo cyose yagikora kuko ejo cyangwa ejo bundi ashobora kukubwira ati rwose pe noneho nchaka niki niki nta ntavuga ni ntuza nyine nkagira nago nchaka ariko ejo cyangwa ejo bundi ndaza gushaka ikindi muntu ndi buzane dukorana ikindi kiganiro gusa reka ducumbikire hano ntago nyuzwe reka ducumbikire hano kugira ngo tutakore ikiganiro cy'amasaha menshi kandi dusozanyije turaranye ikibazo kitarangiye so turi kugana ku kiganiro cyacu guys ndasoje ariko ejo cyangwa ejo bundi ndazana undi muntu atubwire ko icyo umugabo amubwiye cyari cyo cyose n'icyo atakoraga ari umwana kuva avutse yagikora kubera umugabo so turarangije ntibibagirwe gukora iki gukora sakuraibu naho share na comment nibyo byose babikora ibihe sakuraibu Yeah guys nimwibagirwe ngo gukora subscribe nimwibagirwe gusharinga nimwibagirwe gushiraho comment and like ikiganiro mugisangiza abantu bose kandi turabakunda cyane gusa mumenye ko turaranye ikibazo cyo kiriya nyine mwumvishije cyo ndaranye ciao ciao ndabakunda cyane